Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe. Yesu Kristo ashimwe cyane. Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Abo tubana mu mwanya wa niba ture buri gitondo, wowe uri hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, abari ku migabane itandukanye y'isi. Yesu Kristo ashimwe inshuti zanjye. Bakristo b'itorero Elayono Mountain Church mu Rwanda. Yesu Kristo ashimwe. Tubanje Imana muri iki gitondo. Muri uyu mwanya wa niba ture, wowe tubana dusenga, wowe wumva ukomeje kugira ibihe byiza byo gusenga muri wowe, Imana ihabwa icyubahiro. Nagusuhuzaga rero nkubwira ngo tubanje Imana muri uyu munsi, tubanje Imana hose muri byose, tubanje Imana ku buzima bwacu, tubanje Imana muri gahunda zacu. Yesu Kristo ashimwe cyane. Iki gitondo ni igitondo cy'umugisha, ni igitondo kitigeze kibaho, ni igitondo cyo gutabarirwamo, ni igitondo cyo kurengererwamo n'Imana, ni igitondo cyo kuzura amashimwe, ni igitondo cyo kuzirikana kugira neza kw'Imana yacu, hanyuma tukayihereza icyubahiro. Kandi guhereza Imana icyubahiro ni ukuyishima mu buzima bwawe, mu bugingo bwawe, ariko warangiza ugakora n'imirimo myiza ikwiriye abihannye, ukakora imirimo ituma izina ry'Imana rihabwa icyubahiro, ukagirira neza abababaye, abashonje, abafite ibibazo. Imana ni ishimwe. Rero biba byiza ko wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ariko ukera n'imbuto zikwiriye abihannye. Imana ishimwe. Iki gitondo turacyavuga ku Mana yacu, turacyashimira Imana yacu, turacyari muri teme yacu y'iki cyumweru ivuga ngo Imana ni umugiraneza dufite. Imana niyo igira neza gusa, Imana niyo igira imbabazi nyinshi cyane, Imana niyo ifite urukundo rwinshi, idukunda idafite aho ihereye. Imana ni umugiraneza. Imana niyo yonyine ijya yita ku muntu asigaye wenyine. Imana ni umugiraneza dufite, kuko na nyuma y'ubu buzima umuntu yinjiye mu rupfu, Imana iba iri kumwe nawe. Mbese nyuma y'ubu buzima habaho ubundi buzima, Imana iba yihariye n'uwo yaremye. Imana ni ishimwe cyane. Kandi no mu gihe cy'umubabaro, burya Imana niyo yonyine ibana n'umuntu wayo yiremeye. Imana ni umugiraneza dufite. Imana ishimwe. Niyo teme y'iki cyumweru, ariko dufite teme y'iminsi 40. Garuka ushima Imana umaze kubona yuko Imana ariyo yabaye umugiraneza ku buzima bwawe yonyine. Imana ariyo yakugiriye neza ikarangiza ikibazo wari ufite cyari cyarakunaniye, cyarananiye n'abantu, hahandi utari ugifite ukuvugisha, hahandi abantu bigizeyo, burya usigarana n'Imana yonyine. Hari ukuntu umuntu ajya arwara akajya mu bitaro, abantu mu minsi ya mbere bakamusura bakamugemurira, ariko indwara ifashe nk'amezi 6, Imana yonyine niyo isigara ikurwaje. Imana yonyine niyo ikwishingira. Umaze amezi 6, umwaka kwa muganga, n'imiryango yawe iri poroshe kuri wowe iba yakurekuye, ariko Imana ntikurekura, Imana ntigusiga, Imana murakomeza mukabana. Ugiye wenda muri prison bagufunze, abantu baragusura mu kwezi kumwe, ariko iyo bagukatiye imyaka 10, 30, Imana yakuremye niyo isigarana nawe yonyine, kuko n'umuryango wumva utagusura icyo gihe cyose muri ibyo bibazo byawe by'igihe kirekire. Nagira ngo nkubwire rero ngo Imana ni umugiraneza dufite, kubera ko yo irihangana, yo irababarira, yo irakomeza igakunda, no mu binuka iragukunda, no mu bibazo biteye ubwoba irakomeza ikakwikundira. Imana ni umugiraneza dufite. Imana niyo mugiraneza dufite. Abantu rwose batugirira neza, abantu rwose ni beza, abantu rwose Imana ibanyuramo, ariko hari aho bagera bose bakarekura, Imana igasigara ihihagarariye yonyine ku buzima bwawe. Imana niyo mugiraneza dufite. Imana ishimwe cyane. Nyemerera dusome ijambo ry'Imana, igitabo cy'umuhanga Salomo, umwami Salomo, Imigani ibice 19. Turasoma umurongo wa 17
dusome mu izina rya Yesu Kristo. Handitse ngo ubabariye umukene aba agurije Uwiteka, nawe azamwishyura ineza ye. Imana ishimwe. Imana ni umugiraneza dufite. Nagira ngo nkubwire ko ineza idahera. Ineza uzagira, ukagira neza, ugakora neza, ugafasha umuntu ukamugira neza, utaviza, utagambiriye, udatumbiriye ko uwo muntu agusubiza ineza wamugiriye. Icyo gikorwa uzakora ukagikorera umuntu w'umukene, ukagikorera umuntu w'indushyi, ukagikorera umuntu utibashishije, ukagikorera umuntu runaka uri muri icyo cyiciro, wowe numugirira neza kuko we adafite kukwitura, cyane cyane ko umugiriye neza atabasha kugera ku rwego rwawe. Uwo rero uwo mukene, iyo ndushyi, iyo mbabare ugiriye neza, utafite ikindi kintu ugambiriye kuri we, ahubwo ukavuga ngo mugiriye neza kubwo kunezeza Imana. Hari ukuntu ushobora gukora igikorwa ugihaswe n'umwuka wera w'Imana. Hari igikorwa ukora ugihaswe n'ijambo ry'Imana. Ndagira ngo nkubwire nk'uyu munsi ufata umwanya ukajya CHK cyangwa ukajya Kibagabaga, ukagira umukene ufasha, ukamwishyurira urugero nka fagitire yarimu, nk'umuntu uba ukiri kwa muganga baramufunze, babyita ngo bamufunze, mbese ategereje kwishyura ariko ari umukene. Wagenda ukabwira abaganga ngo nimunshakire umukene urimo hano wabuze ubwishyu. Uwo muntu ukamwishyurira iyo fagitire, warangiza ukigendera. Ntukeneye ko akumenya, ntukeneye nawe kumumenya. Icyo kintu uba ubabariye umukene. Ijambo riratubwiye ngo ubabariye umukene ngo abagurije Uwiteka, nawe azamwishyurira ineza ye. Imana ishimwe. Iyo neza wakoze, iyo neza wagize, abantu benshi baravuga ngo abantu bose ngo bagira, wowe ujye ugirira neza umuntu utagambiriyeho kazakwitura. Kuko impamvu uvuga ngo abantu bagira neza bakakwitura inabi, nuko wabagiriye neza ugambiriye ko bazakwishyura. Wowe rero nari nguhaye urugero rw'ukuntu ushobora kugira neza kandi Imana ukazaba ariyo wishyuza. Nugera nawe mu gihe kikugoye ukavuga ngo Mana ibuka ko nishyuriye umuntu fagitire, nkamwishyurira fagitire ntamuzi nawe ntanzi, nanjye nyishyuririza wenda uri umucuruzi ufite imari yawe cyangwa wahaye abantu imari ntibakwishyuye, ugapfukama ukabwira Imana ngo Mana nanjye nyishyuririza, ugenda wishyuze bariya bantu kuko hari umukene nishyuriye fagitire ntazi. Cyangwa se nigeze mbabwira ko ushobora kugenda ugahitamo umwana ku kigo runaka cy'ishuri utazi, utigeze umenya n'iwabo, ukamwishyurira school fees umwaka wose, umwana akajya ajya ku ishuri akarya akiga. Icyo gihe nawe nugera mu burwayi uzavuga ngo wibuke ko hari umwana w'umukene nafashije. Ijambo riravuze ngo ubabariye umukene. Ese mu buzima bwawe hari umukene wari wafasha? Mu buzima bwawe hari umukene wigeze witaho? Ubu nimo ndavugana n'abantu bafite ku rufaranga, ndavugana n'abantu Imana ijya igaburira saa sita na nijoro, ndavugana n'abantu bajya mbese wishyura ugasigarana na sevingi runaka. Ushobora kuba usigarana sevingi y'ibihumbi 100, ni urugero niyo mfashe makeya, cyangwa se 50. Ariko se muri ayo mafaranga wigeze ujya hariya ku Muhima ngo urebe ababyeyi babyaye bahaheze bataragera mu rugo rwabo ngo babashe gukaraba nabo bisige ka gikotoro baryame neza? Wigeze ujyayo ngo ubwire abantu babishinzwe nimunyereke umubyeyi uhamaze iminsi 3 utarishyura, umwishyurire cyane cyane uko ari igihe baba bafite na mitiweli ariko byabananiye? Mbese uzakora ikintu nawe gikora ku mutima w'Imana, ukajya ugera mu kaga ukibutsa Imana. Imana ishimwe cyane. Ijambo riratubwiye ngo ubabariye umukene. Ubabariye umukene ni umukene abagurije Uwiteka, nawe azamwishyurira ineza ye. Ese wowe ko wishyuza Imana ngo ikugire neza, urishyuza Imana ngo igutabare, urishyuza Imana ngo ikurengere, irengere abana bawe, wari wababarira umukene ukamugirira neza? Imana idusange, Imana itugire neza. Imana niyo mugira neza dufite. Uko Imana yakugiye kugirira neza nawe ugirire neza abandi.
kandi uzagaruka ushima Imana. Shalom shalom, muhahe muronke mugendane n'Imana.